Ihorere Rwanda gihugu nkunda, ihorere Rwanda gihugu cyanjye. Iyo nkurusha 59 nkakureba 94 muri Jenoside yakorewe Abatutsi, ubwo buzuraga abagome benshi bagashima kuba inyamaswa, bagatemagura abo banywanye, bagatemagura abo bashatse, n'uwabagabiwe bakamwica ngo bakunde bazungure ibyabo neza. Bari bafite ubugome burenze, nanjye nkibaza nti babukuye hehe ko uwaguhanze afite urukundo akaba atanga amahoro iteka? Koko umubyeyi abyara benshi, hakabonekamo intwari n'ibigwari. Abo ni ibigwari ndabakubwiye, bo batemaguye abagutuye, bagasaba inkunga yo kugusenya, Ubufaransa bukazibatera bakabishima. Akaba mugani mu Kinyarwanda, gusenya urwiwe bamutiza umuhoro, mukohoha bakamukwena. Mana ukomeze uduhoze, uduhorereze, uduhorereze. Mana komeza uduhoze, uduhorereze imfubyi n'abapfakazi. Turibuka abazize Jenoside yakorewe Abatutsi 94, ubwo u Rwanda baruhekuraga, abari abana b'u Rwanda babica urw'agashinyaguro. Tuzahora tubibuka iteka ryose. Ubugome buzuye bitwaza ubwoko ngo tutatsembwa ashireho burundu, ngo dutuze duture dutungwe n'ibyabo. Abatutsi n'inzoka rwose, tubice tubice tubashire mu misarani. Ubugome nk'ubwo barakomeza hose hose hose, hacura umuborogo, umuborogo usaba urwatubyaye, intimba itaho rwa Gasabo. Ndibuka iwacu hicwa abana, abategarugori barabica ngo bagende basange abagabo babo, ngo aho babashize no mu misarani. Ihorere Rwanda, iyaguhanze izakomeza iguhoze, iguhorereze, iguhorereze. Mana nsenga, Mana data, igituma waremye abagome iwacu bakatwicira abantu bacu, bakatugira imfubyi n'abapfakazi, bagahogoza urwa Gasabo. Mana nsenga ibihe byose, gabanya abagome iwacu i Rwanda, wongere amahoro n'urukundo, maze ukomeze uduhoze, uduhorereze, uduhorereze. Bakuru banjye, barumuna banjye, bashiki banjye, bene dawe mwese abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi, mwarashavuye nyina bireba, mwarihojeje muri intwari. Ubutwari bwanyu muzabugumane iteka, iteka ryose rushaka ibyiza. Abatuvuyemo n'intwari bamaze kwitwa abatagatifu, bahinduwe abera mu ijuru. Igihe nikigera tuzabasangayo. Nakomeze kwibaza ibibazo byinshi, nibaza nti Abatutsi babaho iki koko? Babiciye iki? Hoya ntitwakwemera guheranwa n'agahinda, twarihojeje, ubu twabaye abagabo, mwaribyaye. Jenoside ntizongera kuba mu rwatubyaye, tubiharanire. Never again, ive mu magambo, ive mu magambo. Mana komeza uduhoze, uduhorereze imfubyi n'abapfakazi. Turibuka abazize Jenoside yakorewe Abatutsi 94, ubwo u Rwanda baruhekuraga, abari abana b'u Rwanda babica urw'agashinyaguro. Tuzahora tubibuka iteka ryose.